Mukomere cyane ndabaramukije muhereye hose ku isi mbifurije kugira wa mwaka mushya muhire ariko mwitonda tazabara umwaka uzatuma dushya umwaka dushya tugakongoka aho guzaba umwaka mushya umwaka uhindura ibikorwa uhindura imyumvire uhindura imyitwarire yacu uko mubona rero nambaye ikoti rya mekanike urabona ko ntabwo ari ubuswa ntabwo ari uko nasinze ntabwo nabuze imyenda ibi byose murabibona kuko ibi ntacyo bivuze n'icyo bihindura kubyo nakombye kuba ndi kuvuga mwambaro ni kava mwambaro ntabwo ari ikintu kiranga umuntu ubwo rero ndabizi neza ko wabonye ikoti ukaba warigoroye rwose rigorore ariko ntuze kurusiga ibyondo kubera ko zakugaraguye ahubwo wishimane n'abawe rero nkuko nababwiye iyi minsi n'iminsi isanzwe n'iminsi itamvuna cyane n'iminsi rwose mbabwije ukuri ntabwo aribyo nigira iminsi mikurwa ngo umwaka biki n'ibiki kuri jyewe n'ibisanzwe mbabwije ukuri umwaka ngutangira handi mvuga ngo mama yambyaye umunsi uyu n'uyu itariki n'iyi ubu ntangiye undi munsi nibyo naho ngibi by'abarengerazuba rwose nta mwanya njya mbihereza cyane gusa ni byiza kubera ko iyo bikurimo byose biterwa n'imyumvire iyo bikurimo ukaba uvuga ati uyu mwaka ndawutangiye ndi kumwe n'abanjye it's okay ni byiza kuri wowe ndabwize ukuri rero ko ntabwo nje hano kugira ngo wenda senze gutikura cyangwa senze kugira gute mwese mbivurije umwaka mushya muhire nk'uko mubikunda nk'uko mubishaka ariko kandi ubu umwaka wo kugira gute ubu umwaka wo guhindura imikorere murabizi neza ko uyu mwaka twahuye n'ibintu byinshi cyane uyu mwaka urakagenda bwire uyu mwaka uragafata ari umwaka nugende ntituvireho uyu mwaka nta cyiza naho ubonyemo uyu mwaka twabuzemo abantu benshi cyane abashimuse abishwe simbavuga mu mazina byinshi cyane inshuti zafunzwe abanyamakuru bafunzwe rusese bagina abashimuswe n'abandi benshi cyane uyu mwaka rero ni umwaka twafashemo ingamba bamwe muri twebwe iyo hakiza kubaho amakuru afatika rusese bagena ntaba yaragiye niyo mpamvu nge navuze ko mako ako nzumva kose bakajujura sinzatuma ibintu bigenda kuriya ikindi ni virusi umwaka mushya muhire rero umuntu bita mireye abewe mimi nge ntacyo mfa nawe ahubwo mumenye ko kuba nge nsoma ubutumwa nahawe ntibivuze ko umuntu ndi kumushinja hari verisiyo ya mireye tuzumva hari abakora muri baruwa y'irayi hari abandi magurupe babamo aba ntugire ngo baricaye bazadusubiza cyangwa se bige ku byo tuvuga hari abo ibyo koro tuje kwambarika uriya umudamu oya ntabwo ari byo byari tuzanye ariko kandi nta n'imiyaga muri ibi bintu kubera ko uburangare twagiye tugira nibwo butugejeje aha ngaha ndumva rero hari abibaza ngo wenda se twaramwibasiye oya ntabwo ari kumwibasira ahubwo niba hari n'icyo ukeka kuri mako kivuge nta kibazo ni uburenganzira bwawe kugira icyo utangaza ariko kandi twibuke neza ko ibyagiye biba byose byagiye biba ku bantu babizigirwa abantu bizewe ugasanga ibintu bicitse abantu barabibonaga kare hari ibibazo biba byavuze ati rwose mako urahubuka kandi mako rwose uriya muntu ntabwo ari umujepe musaza wa mireye no mwitekereza ko umujepe ari wa wundi ugomba kuba ngo ari gukingura imodoka ari kugira gute mwibaze neza ko bariya bantu ko bacengera turabazi kuba umuntu avukane na mireye akaba yaba ari umujepe cyangwa se mu by'ukuri akora ku rwibutso ntabwo ari umuntu usanzwe icyo mubanze mukimenye ntabwo bagushyira ku rwibutso utari intore yayo ndizewe cyo mucyumve urwibutso numvise uko narwumvise noneho rero ikindi kandi kuba ashobora kuvuga avukana n'intore ntibingire intore ahubwo ikibazo koko ibivugwa ni ukuri nyir'ubwite arahari
afite inshuti ze zizaza zibisobanure ariko twavuze niturebere kwibesha byo twibesha buri munsi ariko kandi aho ngucenze ibintu bidagere wakwibesha impungenge zawe zikagira ishingiro ubwo rero hari umuvandimwe rwose wigeze kunyandikira ndamwantigewe ntabwo ndibuze kujya impaka na wanyereza amafoto arambwira ati rwose uyu muntu mwihorere umwana mwihorere uri kumurenganya uyu mwana sinzi icyo mushakaho ndababwiza ukuri ko ntacyo mushakaho ntacyo yambwiye ati ujye kuri Facebook ushakisha iyo profile musanga uyu musaza we ari umujepe ungaye uyu musinzi wo muri quartier mwamuretse akiberaho koko nanjye mitamwereza ifoto aga aramukanya na Kagame arambwira ati oya uyu yakoraga ku rwibutso none se ubwo urabona ari umujepe bagendana na Kagame cyangwa Kagame yari yasuye urwibutso rwa Gisozi aho uyu Thierry asanzwe akorera ONG yitwa AEGIS cyangwa se AEGIS yo muri UK iyo ONG yita kuri za mize ndetse n'inzibutso arimo gusuhuza abakozi bakorayo anyway mugomba kugira iperereza nyaryo mukabona amakuru y'imamo ntaho ntaho ubundi abantu bazabavangira nibyo koko ibyo uvuga cyane ntugire ngo ni ikibazo ntabwo ndi gushingira karimba babimpaye iki tubazo twumvikane ese uwampaye ariya makuru ni impirimbanyi cyane ku buryo umuntu dusanzwe tumuzi akaba ari wa muntu ugaragara kandi akaba ari umuntu udashobora kugirwaho amakenga kuri telefone ndamufite ariko simuzi icyo nacyo mujye mugitekereza ese yaba aramutse aje kuvanga cyangwa kudutesha umutwe uribaza ko ibyo tutabitekereza ariko amakuru yatanze ntabimfabusa ubu gahunda ikurikiye ni ukumenya ngo wowe urinde watanze ariya makuru ese aho nimwaba mufite icyo mupfa na mireye ukaba warashatse kugira bya bindi by'ikinyogote na nyiramuhari ngo ubwonko ngo bwa nyiramuhari ngo babuvange n'amaraso y'imitsi y'ikinyogote ibyo byose turabitekereza muvande ariko rodanje ni hariya aba nabo igihe cyabo kira nta kindi kizakurikiraho ni ukumenya mwabagaromo hari the rock ejo nabasomye mu butumwa avuga ko ari we wabihawe akabyirengagiza noneho yumvise mbivuze ati nange ngiye gukora ikiganiro the rock ninde ninde umunzi mu maso sindamubona ariko genda mufite message ndayifite the rock ninde ibi bintu nibwo buzima tugomba kubamo tukareka kubaho nk'intama wanyandikiye no iriya message ndayifite na nimero ya telefone ndayifite the rock ndamufite message ndayifite ahubwo ikigiye gukurikira ni ukumenya ngo aba ni bande ese aho ni baba bakorana kugira ngo batuvuruge batuvangire noneho duto mutwe byose mujye mubitekereza ntabwo rero twashatse kuvuga kubera ko aba bombi babiri batanze amakuru nta n'umwe ubazi ndetse ndababona rero ko aravuga ati uwo guhaye amakuru ndamufite kuki ataba ari umuntu umwe uri gukora ibyo bintu ibyo byose rero mwumve ko igikuru ni ukudapfusha amakuru ubusa nicyo gikuru naho ibindi ibyo mwibaza byose turabyibaza ariko tukanga ko cya giti kidukora mu jisho kabiri hari n'igihe mireya ashobora kuza bakavuga ati rwose akavuga ukuri kwe wamwishimaga hejuru agashaka hanyura akabura cyangwa se akavuga ati habarye bya bindi babimenye byose birashoboka cyangwa se aba bantu bakaba bafite icyo bapfa nawe ibyo birashoboka twese dufite abavandimwe bakorana n'inkotanyi bagira gute ikibazo rero saho kiri ikibazo kiri ku makenga y'iriya dosiye guta umuntu bamwizera agenda mu rwanda agaruka akagira n'icyizere cyo kuba yatera umuzigo wa miliyoni 172 icyo aho niho ruzigiye ninde umuntu ushobora gukora iyo dosiye niyo ngiyo iramutse ari ukuri koko nta yindi dosiye atashobora kuza akavuga ibigambo nk'ibi byamakuru ntibyamunanira
akona akantu kari toto erega mutandukanye ibintu birakomeye aho ni ho nzingiye ninde none waje kure ugasanga n'umusaza we aje rwagwibutso bavuga waje kumureba ugasanga ari kuramutsa batware uribaza kuwo muntu bajya gushyira hari agakora kagana mu ntoki afite mushiki w'umurwanya uri hari uwo muntu byagenda bite nama se niba mwene wabo na David Himbara afungwa kubera ko mukuru ari muri opposition cyangwa yahunze mwene wabo na Kayumba bakamufata bakamutamo gute musaza wanuze wa miraje kuramutsa Kagame ibyo mujye mubitekereza mu byumve cyarangira babandi bose bari kuvuga ngo ibiki n'ibiki kuri ya ode yakoze bose bakabafata bakabatamo wenda se babatamo bitewe nuko ari mirewe wabivuze ibyo ntabwo tuzi ariko ntibumve ko turyamye iruhande rumwe abatanze amakuru nabo rero nibitegure turaje tubonane ahubwo ko mako jyewe nta bintu by'ibindi nta igikuru ni ugushaka uko kuri nidukomeze kugenda nk'injiji ngo umuntu aze asoma ivanjiri nka Frank atwemeze ubundi bigenda uko no ntabwo ariko biri icyo nshaka ni uko abantu bahumuka gusa nta kindi naho birakaba amahire uwo mushiki wacu akaba arengana kandi nubwo ndetse yabanyuze muri izo traje akavuga ati koko bya bintu bamvundiye ndabihagaritse nabyo ni byiza erega si we wenyine hari n'abandi bitwaje ikorowani na bibiliya abo bose turabafite n'uburetse ntajye gusinzira ntajye kuryama ikindi kintu nshaka kubabwira nuko hari abantu kwa gakoni kanjye nagasize kandi kukwerekana hano ntibishoboka hari umuntu ufite imodoka ya Dodge Charger ndagira ngo mubwire ko iyo modoka ntibeje ngendere kuza kuyiparika iwanjye mubonage nibereye ahangaha ndasohoka mu gitondo nigende mbona imodoka irazengurutse irankurikiye fata kamera yanjye ndafotora mbona bazinze amabuno bajye nta muntu ushobora kuntanga hano abo wabwira bose ko rero wahageze kwa mako nababwiye ngo mba hano kuri 2401 winjiye kuri apartoma yanjye ni rimwe gatatu Fondreni Road apartoma hano mbamo ni 2401 ntabwo sinigeze mbihisha kwirirwa rero umuntu avuga parika n'uburetse ariko nigaruko ndayirasa amapine ibyo rero mwumve ko nta mikino yanzanye hano nzi abo ndwana nabo ntabwo ari FPR gusa ndwana nayo hari abandi mfitanye nayo madosi ubwo rero ndumva icyo singitindaho reka nshime rero nshima umubyeyi uri muri Australia sinagwaye kode yawe mu by'ukuri abizi neza ko twavuganaga mfite ikibazo hari mu ijoro buri gucya bwankereyeho nuba amaso ameze nk'ayo waraye ku nkera ariko wumve ko ubutumwa bwawe nabwakiriye kandi ngomba kubusohoza aho bugomba kujya ikindi nshimira abantu bose mwagize ikintu mukora muri uyu mwaka mwese abateye inkunga intarumikwa abafashije imfubyi abafashije abantu bafunze abafashije abantu bameze gute batanze ibigano ku maradiyo atandukanye ariko biciye mu kuri mwese mwumve ko rwose mbifurije kugira uyu mwaka mucya muhire ikindi nifurije ihirwe no kururanirwa abande bari abantu bose bari muri bari mu gushaka igisubizo cy'abari abantu umunani bafunze ndabinginze ngo mushyiremo imbaraga bari abantu barafunze ntabwo bafunguwe ndashimira radiyo umutware kubera ko ikiganiro bakoze cyari cyiza cyane nshimira mbese imbere ko nabonye ibara wabanditse nabonye abantu benshi cyane imiryango itandukanye nshimira imiryango y'abamatata nshimira ku isi n'ijuru nshimira abantu bose ndashimira Gisovu rwose nabonye bamushimira bamushima ko yabaye umunyamakuru w'intangarugero muri uyu mwaka ibyo rwose ntabwo ntawushwira kuri ibyo ngibyo ikindi ndashimira abantu bose bagize ikintu bakora muri uyu mwaka mu gihugu n'inyuma y'igihugu ariko mbabwira ngo ntibirangiriraho muhaguruke mwirwaneho muhaguruke muvuge ukuri abanyakuri akenshi baricwa ariko siko bizahora nta nabwo uko bizagenda ndabinginze rero kugira ngo uyu mwaka uzatubere umwaka mushya umwaka w'ibyishimo umwaka w'ibikorwa
umwaka atari umwaka wo kuryama, umwaka atari umwaka wo kuryana, umwaka buri wese azagira ikintu akoze. Ndabashimiye rero mugira amahoro y'Imana ari mukunzi wanyu mako, sinza bo numva bari kudodora reka mbanze nde bari bande, ariko ndababona ubwo ahasigaye na hejo turi kumwe mukomere ubugero ntago ndagira mu mwaka mushyacya ndi samura 34 za nimugoroba ndagira ngo rero uyu mwaka rwose utubere ibikorwa ikindi ntimwivunagure cyangwa kwambara nk'amakoga gukabe bigikuru namagara n'ubwo umuntu ujya kwirata ngo bimeze ukungu no uyu mwaka tugomba kutangiranamo intombero aho tugana nihe iki twifuza tukagamburiza bari abagome nabicanye murakoze rero mugira amahoro y'Imana y'umukunzi wanyu mako turongera mukanya hari ikindi kiganiro ndibuze kubakorera bye.